ndikumwe na mukecuru wanje ngo ubu ngo ari ku mavi cyane rwose ngamaransengera kugira ngo cano igaruke manga urimo ngo usenge uvuga ngo iki urimo kunsengera nasenga mvuga ngo mani kugire neza usubize ku kazi kawe ubashe gufasha uwutishoboye ubyo ukomeza ugire neza abagenzi bawe kandi nukuri imirimo y'ukora imana izagiye guhembera okay mani guhumugisha wambaga kanzu keza singaye mu musirimu shawe yebe n'ubyari hapwe eh ndabivuga ngavuga mana ufasha abantu ufite abantu urimo gufasha nawe urimo uragira gute aho kugira ngo dufashanye mana nje hari ibintu nababwira no mukumirwa mana mukumirwa kabisa niba hari umuhanzi nigize mbuza ngo kujya gukora interview ahantu aze hano niba hari umuntu numwe nigize mbwira ngo ntuzongere kujya gukora interview aze hano abivuge mana ariko ngiye abantu ndabakira bagahita bambwira ngo runaka yaratubwiye ngo nitugakore interview iwawe kibaza urabuza abantu kuza gukora interview kwa yago yago yagukoze iki mana ngo nuko just ngo ndebwe mana ngo gutwaye viewership ngo ndarebwe cyane ngo sige ndebwe cyane ngo bikakubabaza bikababaza mana eh ariko abo banyamakuru babiri turahura bakansekera iki mwagabanyije uburyarya mwana mwagabanyije uburyarya ko mufite uburyarya bwinshi mwagabanyije uburyarya tukabana tugakora tugateza umuziki nyarwanda imbere mwagabanyije uburyarya mane nta gihuha na kimwe kuva navuka no kuva nagira muri kano kazi ndahimbira umunyamakuru mugenzi wanjye ndahimbira umuntu mane ngo mbimbe igihuha gishyire mu bantu ngo gikwirakwire ibyo bintu sindabikora mane nibyo birirwa bavuga mujye mubareka babivuge tu eh kuko jaja mwifuriza iterambere nifuza ko atera imbere ariko ibyo n'abantu kuna ngo twakoze anniversaire ngo turahobera na sijui mana iyo abantu bakorana naje dufitanye amateka twareye mu master n'iki bintu nk'ibyo mani ari gihugera igihe ukibuka ibintu baranyuranyemo n'umuntu mani jaja niwe muntu niwe mukameramani tumara igihe kinini tumara igihe kigana umwaka nta meza biraka bakaba muri atatu so n'umuntu nubaha mane ndamwubaha duhuriye mu kazi akunda akazi n'umunyamurava so ibi n'abantu biga babaza ngo nkundana nawe ntabwo ari byo kabisa ntabwo ari byo yego mane iyo haje ibintu ngo byo haje ibintu byo kuryana ibintu birapfa kabisa wowe ubivuze ukuri kabisa urumva ntabwo jaja biramutse biwe ntabwo jaja yakomeza kumva ko akomeje umurongo w'akazi nk'uko afite tageti yo gukunda akazi no kukagumamo murabizi namwe murabizi iyo haje ibyo bintu biri dati akazi karapfa kandi sinekereza ko nagombye kuba maranye umwaka nawe dukorana kandi dukorana neza ntazi bana zidakomeye amahembe yayica akazi nkamubwira nabi ki ariko mwana ibintu nk'ibyo ni abantu bahimba ibihuha bakabishyiraho kugira ngo bateranye abantu banganisha abantu bagire gute so ikindi kibazo ndi busubizo nshaka gukiriyaringa abantu mumurike kano kanya bibe kiriya murimo muranyumva mujyane n'iyi nkuru muyibwire n'izo mbeba zose zirirwa zivuga ngo bagafata ibyuya by'umuntu bagafata amajoro yaraye bagafata ibiki byose n'iki bagahita babyitirira umuntu yago TV show ntabwo ari ya Clement na Knowless bisubiremo yago TV show ntabwo ari ya Clement na Knowless yago TV show ni y'umuhungu witwa Nyarwaya Innocent aka top shutter number 1 yago TV show nyuma yo kuba ari ya yago TV ari ya yago TV show ni yanyu yago TV show ni yanyu mana no siyo dushyire bigano simwe mubireba simwe muduteze imbere se simwe bwese mutuma tugira viewership kazamuka men yago TV show ni yanje ni yanyu abo bandi baza ni ibintu by'ibihuha bashaka ngo gute mane umuntu wese wahimbye kino gihuha ni umunyamakuru mugenzi wanjye sinshobora kumubabwira ariko ni umunyamakuru arangije ahita abikwirakwiza mu wundi munyamakuru nawe dukorana muri ibintu bya YouTube nabo ahita abikwirakwiza babigeza muri ba Rock na ba Junior nabo bahita babikwirakwiza mu bantu igihuha gihita gifata intebe ngo yago TV show ngo ni ya Clement ngo na Knowless I don't care I respect ishimwe Clement I respect Butera Knowless, I respect kina music, but I'm not
ashyigikiye Imana. Noneho wumve nk'ikintu kiba cyaragendeweho abantu bavuga ngo yago TV cyo nkundiye Clement Knowless ibaze ngo nuko bamaye interview. Wewe wagiye hariya wandika ibikuru bisebye abantu maze kwandika ibikuru bakwima ama interview uhita ugenda ubonye bamaye interview utangira guhimba ibihuha wewe wa munyamakuru wewe. Utangira guhimba ibihuha. Ngo yago tibisho ngo burange impamvu impamvu rero ngo mubona kirema yahaye yago interview ngo nuko ngo yago tibisho ngari ya kirema impamvu ngo mubona no resi ngahora kwa yago ngo nuko bera ko ngo yago tibisho ngo ngari ya kirema na nuresi waranditse ibikuru mu binyamakuru wakoragamo bya mbere wandika ibikuru usebye abantu kuvuga nabi wandika ngo baririmba nk'ibyiyo ni ngo bagira gute bakwimye interview timbi bihuha mana ama radio wakoreraga bavuga bakuba uwanga gukina indirimbo zabo ngo babanze baguhereze ruswa ngo baguhe giti bakaguhizo giti bamara kuhizo giti nawe ugakina indirimbo zabo baza kuri TV ten na radio disi ngiye ngakina indirimbo zabo for free kubera ko I'm supporting Rwandan music urabyumva njewe I'm supporting Rwandan music ndimo ndafasha umuhanzi w'umunyarwanda wari we wese ntagendenga mama amafaranga cyangwa agira ati sasa bamaze kugera ahantu heza utangiye kumva ngo kubera ko wagiye kuri YouTube ngo baguhe interview ntabwo urimo kwibuka inkurumbi wabanditseho ntiwibuka amagambo wabavuzeho uri kuri radio ntibaguhe interview bayihaye yago urangije uyisuzana bifu ngo uri impamvu ngo mubona yago ngo Clement muhe interview ngo nuko ngo cyane ariya Clement me nimugafata ibyuya by'umuntu mani ngo mugiye gukina nabyo bro wowe uza amajoro naraye uzi imitego nagiye ncamo uza amanywa mani ntigeze ngiye nsinzira mani ndimo gutekereza content n'ibiki uzi warangiza mane ugafata ibyuya byanjye bro ugafata ibyuya byanjye ugahita ugenda ugahimba igihuha ugahita ugishyira mu banyarwanda n'ubwa mbere mvuze bino bintu mane ariko byarambabaje washakaga kumbabaza warabikoze ariko man I'm going nje ndimo ndatera imbere tu nta kindi kubera imana kubera abantu bankunda kubera abantu bamfollowing kubera abantu bankurikirana mane wahimbye igihuha urangije ugiha umunyamakuru mugenzi wanjye wawe kandi nabagufasha kugikwirakwiza n'abanyamakuru babiri mana n'abanyamakuru babiri kandi uyu munsi bose bari kuri YouTube urumva nje mani ntago njya nkubwiza ukuri mana urumva nje ntago ndi imbyarya ntago ndi imbyarya abo banyamakuru babiri ndabazi urumva abanyamakuru babiri bari kuri YouTube we ndabazi mwana nuko banicecekeye murajyaho muravuga ngo yago tibisho ngo ntabwo ari yanjye ya Clement ejo bundi numvise n'abatanye ivuga ngo ngo yago tibisho ngo ntiyakimenye na muyango ngo kubera ko ngo bame interview ngo we bakazikwima ariko se mana ibyo bintu hari abahanzi nka babiri bamamagaye mana barambwira ngo ufite na runaka kubera iki twakoze interview katubwira ngo duzi guso ngo nimuzasubire kwa yago men ngere kashimire bano banzi be ngombwa ko mbavuga mana aba bahanzi bo ntago ndi buvuga umunyamakuru wabatumye ariko ndabashimira ndashimira umuhanzi witwa Amaji de Black yaranyibwira ngo ati uyu munyamakuru mupfiki ndamubaza ni kubera iki yambujije kuki twakoranye interview akambwira ngo mva shango bakoze interview kwa yago bwa mbere kuki ubutaje wanjye bwa mbere ahita amubwira ngo mani ngo uramujama mani ngo mani ngo uramujama ngo yangabanyirije viewership naritayemo hano bro nakugabanyije viewership se wakoze nanjye ngakora man ibi bintu you know ni funga business ye maniga urumva shimira umuhanzi witwa Mico the Best abo ni abahanzi bagiye babohoka bakambwira ngo runaka yatubwiye ngo ntitugakore interview iwawe ngo kubere ko ngo wamugabanyirije viewership usigaye urebwa cyane ngo we ngo views zaragabanutse Come on. Bibaye ngombwa kumbibwira abafollowers bange hano kuri Instagram. Ntago nari kubona wenda umwanya wo kujya kuri YouTube. Ngo mbwire abantu ngo babwire ngo byagenze gutya mana. Ariko byarambabaje. Byarambabaje ariko uyu munsi meze neza byararangiye. Impamvu mbivuze nuko mba numva narababariye. Ntawe wigize ansaba imbabazi ariko njye narababariye tu. Wowe wa munyamakuru we wahimbye igihuha narakubabariye. Wowe umunyamakuru we wakwirakwije igihuha narakubabariye wowe Rocky narakubabariye wowe Junior cyakoze ndashimira Junior atera utangwara zambwa ati yago babarire mani ngiye naguye mu gaco k'abantu baranshuka barambwira ngo wavuze ibi wagize utya
ariko mbabarire junior man enough respect man kangure mingofero maximum respect enough respect warakoze gutera utangwe nje nayo naranakubabariye mu mutima wanje ariko warakoze no gutera utambwe man ewan imani guhumugisha kabisa kandi imani kwagurire bro imani kwagurira gasobanuye byinshi gishuko imani utera imbere nje nishimishwa no kubona umuntu atera imbere ava ku rwego rumwe akajya ku rundi eh ariko abo banyamakuru babiri turahura bakansekera iki mwagabanyije uburyarya mwana mwagabanyije uburyarya ko mufite uburyarya bwinshi mwagabanyije uburyarya tukabana tugakora tugateza umuziki nyarwanda imbere mwagabanyije uburyarya mane nta gihuha na kimwe kuva navuka no kuva nagira muri kano kazi ndahimbira umunyamakuru mugenzi wanjye ndahimbira umuntu mane ngo mbimbe igihwanje kishire mu bantu ngo gikwirakwire ibyo bintu sindabikora mane niba narabikoze do mane tsakaboko kiburyo ntago ariko kifata ugahimba ikintu mane munyamakuru urubatse ufite abana ugize gute uri murarwana n'umuhungu ukiri muto utaranubaka mane ki ntago ndubaka bro ndimo ndihiringa ndimo ndirwana no kugira nanye ndeye ko nabo umugabo nkawe urabura kumfasha ngushyigikire aho kugira ngo umfashe ishigikire aho gukashaka mane you the one who paved my way ndabura urabura kunyereka inzira ngo ngufate nka role model mane aho buri murashaka mane kunsubiza inyuma for nothing gufata ibintu gashyira kuri platform hari abantu bakabireba nanye ngashyira ibintu kuri platform man gusa ngiye mbifuriza amahoro y'Imana mbifuriza gutera imbere umunsi kundi yo senze mane iyo senze ndavuga ngo mane hasla wese umuntu wese uri muri kano kazi umuhe gutera imbere nicyo kintu ngiye nsenga mana ngavuga mana ndabivuga ngavuga mana ufasha abantu ufite abantu urimo gufasha nawe urimo uragira gute aho kugira ngo dufashanye mana nje hari ibintu nababwira no mukumirwa mana mukumirwa kabisa niba hari umuhanzi nigize mbuza ngo kujya gukora interview ahantu aze hano niba hari umuntu numwe nigeze mbira ngo ntuzongere kujya gukora interview aze hano bivuge mane ariko ngiye abantu ndabakira bagahita bambira ngo runaka yaratubwiye ngo nitugakore interview iwawe kibaza urabuza abantu kuza gukora interview kwa yago yago yagukoze iki mane ngo nuko just ngo ndebwa mane ngo gutwaye viewership ngo ndarebwa cyane ngo sige ndebwe cyane ngo bikakubabaza bikababaza mane cyakoze mane imana izaji bakomeza tu imana izaji bakomeza ibagurira imbago mubyare hungu na kobwa man mutere imbere ariko iki mutima mubi man mutima mubi mureke man mutima mubi mureke split love eh man ara abanyamakuru nje ngomba gushimira nkuko mba navuze tarabo ngaya ndashimira umunyamakuru witwa Manibra ni umusaza kabisa urumva hari abantu batagira amashyari mwana mani bra bakti n'abajama mani babasaza mu rurano kuri tele ukabona mani ari proud y'ibyo umaze kugeraho bro ari kuzagira gutyo ure n'umuntu nko muri press conference aze ginyo riri kuri indi aguhe tense nicyo mani bra big up on yourself bakti big up on yourself by the way congratulations chita magic hari abantu barimo kwandika mani ngo chita kabisa chita no mwana mwiza mane kitano umwana mwiza kitari no muwantu bamfashije mane kuri Yago TV show kitari muwantu bamfashije mu bintu bya settings bya Yago TV show mane reka mushimire nawe mane urumva ariko harabandi bafite imitima mibi muyikure mwahiretse mane mwahiretse none se niba mbere bibera no muri ghetto abyuka nkaje guhiga ngabuntu muhanza kaza tugakora interview niki mane bikubabaza ibikikwe Chita, congratulations once again. Happy marriage, bro. Ubukwe bwiza. Warakoze kumfasha man. Chita, warakoze kumfasha man. Kandi man, nzakwitura tu. One time, nzakwitura, nzagushimira. One time, uzabona nkuhaye ishimwe ryanjye mubwire Chita. Thank you for supporting me. Wende ushobora kubitekereza ko ntabyibuka, ariko ndabyibuka, bro. Kintu wamfashije ndakibuka. Kandi nzagushimira mana. So nagira ngo ngiriye ngikino kintu abantu bakwirakwije igihuhari abanyamakuru babiri nari bubabwire harimo abo basobanuzi ba filime nabo barakoze
ngo kubera ko witwa Rocky kwagiranye ngo bifu ahita abeshya Juna mushyira mu gakundi Marance bya ngo ndi umwana utanywa inzoga ngo ndi umwana utega amarifuti ngo nta kinzigezaho me hey ariko ndashima Imana ko hari aho ngeze kandi Imana Imana igenda ibikora Imana ntabwo ikora nk'abantu abantu bagupangira ibintu tuzakora ibi ngo tuzamutura hasi tuzafata cyano ye tuzamusebya tuzamufungisha man ariko Imana yo ntabwo ireba nk'abantu nge ntabwo nari nateguye kuvuga ibintu bibi Imana yo ntabwo ireba nk'abantu kandi Imana ntabwo ikora nk'abantu tu Imana irabareka bakavuga bakansebya bakagira gute Imana yarangiza igihe imbwira ngo ntabwo ngiyewe nkora nk'abo kandi nta nubwo ndeba nk'abo igahita inkorera geste ya danje Imana niyo kubahwa Imana niyo gushimwa buri munsi iyo nsenze ndavuga Mana ushimwe ko unkunda kurusha abandi Mana ushimwe ko wankunze Mana ushimwe ko undeberera kabishima Imana so abantu mumurikirana nkomeje kubashimira abantu mumbavu nkomeje kubashimira abantu mwese muri kumwe nanjye kuri no live abantu 600 ndimo ndababona Mana ntabwo mwaje gukora ubusa ntabwo mwaje gukora ubusa ngereka mbashimire kabisa gusa mujye mumenya ko nubwo bino bintu umuntu nabikora sometimes Mana ujye kubona ko umuntu arakwitinza umuntu akava mu bintu tu ubu ngubu mushaka kujya kubona mukabona nyuma yigenda avuze ngo bino bintu bivuyemo Mana kubera iki se I'm not getting support abantu tuturi kumwe muri kano kazi mu barandwanya barimo baravuga ngo barashaka kunshyira down ko channel yange ngo bayi taking it down ngo bafungishe nababwiye ngo ndamutse Mana babwiye ibintu byose bibera muri ibi bintu twirirwamo mwababara Mana mwababara mwababara hari n'abarira Mana nuko tuba tudakora ama interview ngo tujyana natwe dukora ama interview Mana nyine amarangamutima yacu aze turire bro urumva ariko ibi bintu tubamo bibamo amashyamba bibamo amashyari njye nabyinjemo ndi umwana Mana ndi umwana ntazi ko bino bintu bibamo amashyari Mana sanga baniga barasaze aho ni gura shyiriye ikiganiro cyarebwa n'ibihumbi ngo mirongo ingahe bagahita basaranga umunika ngo kwa ndekera utu ngenda bakunda amarangamutima yaratangiye kuzamuka reka ndekere Mana reka ndekere mwese mwabanye nanjye mwese mwari muri kumwe nanjye reka mbashimire Imana ibaho umugisha reka mbahe ikiganiro cyatujyana kabendera mwirebere ubundi ibindi byose tubiragize Imana abifuje kungirira nabi abifuje kumfungisha abifuje kufata cyane yange bakayitekinga down abifuje kongera ngaruka uko ndibivuga niba unyifuriza ibyiza Imana igukubira ishuri ijana niba unyifuriza ibibi murabyumva Imana ntigukubire niba unyifuriza ibibi Imana ntigukubire kabisa kuko igukubiye byaba bibi cyane ariko niba unyifuriza ibyiza Imana igukubira ishuri ijana ndabakunda cyane nzongera kugaruka kuri no live hari ibyo nje kubabwira n'ubundi so if you support Yago TV shows support Yago for real man big up on yourself. Thank you so much for loving me. Thank you so much for supporting me. Love you so much. God bless you. Good night. Awan magana tano mirongri nguina. Thank you so much. This is untouchable love. Man, this is untouchable love. Ichini chinu na sore za. Ndabi ingi inze. Nubga mberenje kuri live nga basa wa masengesho. Nubga mberenje kuri live ya Instagram nga basa wa masengesho. Niba musenga. Mu masengesho yanyu mujye mushyiramo umuntu witwa Yago mujye munsengera tu yongereye muvuga Imana ifashe tu munsengere muvuge Imana ikomeze imfashe muri uru rugendo ejo mutazajya kumva mukumva umuntu abivuyemo nkavuga ngo bivuyemo for nothing kuko njye mbanze umutima wanjye ukuntu meze mbanze ibyo mbura nabyo mukabona njye mfashe umwanzuro navuze ngo ibintu by'ubunyamakuru itangazamakuru bimwereke rikorera kuri murandasi ndivuyemo ibizabatungure ariko mbasabye inkunga y'amasengesho Mana mujye munsengera mujye munsengera tu mundagize Imana Imana ibibinkwiriye Imana ime ibinkwiriye apana ngiyewe nibyo nshaka ngiye nshaka kwifuza nk'umwana w'umuntu nifuza byinshi nifuza ibibi nifuza ariko mwe mujye munsengera munsabira Imana kumba hafi tu no kunyongerera imbaraga no kunyongerera ingufu muri no rugendo no kumba hafi man I love you all God bless you have
Have a good night. Abantu muri muri America mugira umunsi mwiza ndabizi ko wanyari mu gitondo. Abantu muri Canada namwe ngira ngo nuko n'abandi muri